Reka turebere hamwe ibintu bine byatuma wifuza korora inkwavu, kandi zikaba zagukura ku rwego rumwe zikakugeza ku rundi. Icya mbere, ntiwashoma ufite inkwavu zawe, kandi inkwavu ni ikintu kitajya kibura isoko aho ariho hose. Uwo ari we wese wabwira ati: "Mfite urukwavu rwo kugura," yaza akakwishyura, akarureba, akaba yakwishimiye warazoroye neza. Ikindi cya kabiri, ntizirushya. Ushobora kugenda ukiyahirira ubwatsi, buraya, imigozi, amashu, ukazizanira zikarya pe, nta kibazo. Upfa kuzishyira ahantu hemewe, ahantu hari utubogisi twazo twiza. Noneho warangiza ku bwatsi bwazo ukajya uburinda kuzibuhereza butose. Icyo gihe kuzirinda ubwatsi, kuzihereza ubwatsi butose, icyo gihe uba uri.